Erasobanura. Nawo sista wanje batemeye ingurube. Yego. Batemaguriye itungo ryitwa ingurube. Ankurikira bwa kabiri. Uwo wabuze ankurikira bwa gatatu. Uwo ufite mu rugo ari kwiga agukurikirwa bwa kane. Uwo mfite mu rugo uri kwiga wankurikira bwa gatanu. Kwa hagati yacamo murumuna wanjye. Gose si we bucura. Wana nagari we bucura arundi bucura kari mu rugo gatoya. Ubwo murima wese mu rugo ufite babiri. Mu rugo wawe. Mu rugo hari bashiki banje. Ubwo hari batatu. Yego. Wabuze wa kane. Nuri mu rugo wa gatanu. Noneho rero mama arambwiye ati ingurube ya mushiki wawe Esteri bayitemaguye. Atahubwo ushimira Imana yuko atari nge batemye kuko narindi kogera hafi yaho bayitemeye. Yaho biragoye wowe mugore gufata umugabo wataye urugo rwe agahemukira urugo rwe ukamwizera kuruta kuburyo umubonamo yuko watazaguhemukira. Iryo ni ryo kosa rya mbere uyu Sabe yaguyemo. Ujye mureka tuvuga ukuri. Yizeye umuntu. Yesu yaravuze ngo uwizera umwana w'umuntu agire gute? Avumwe. Uriya ni wo muvumo uva mu kwizera umwana w'umuntu. Bana cyaruta icyo Dawidi yarafitiwe n'Imana. Erega biriya bintu bya Sabe shobora kuba byaratunguranye. Ariko kubera agatwiko kari kuri social media. Nabwo ari agatwiko kari kuri social media. Uwicaye nabi. Ababaza imbere he. Shama video. Babafunge. Ngo babafunge. Ngo abari kumuvugaho ngo bafungwe. Reka nkubwire. Bafunga bakaruha. Oya. Akarwa ko karavugwa ntabwo erega kuko nanubwo dukwiriye kuba mu buzima bumeze nkaho umuntu yiyandarika. Yego hanyuma bamuvuze bagakangishwa kugira gute gufunga. Imaje ubundi ujya kwifotora wambaye ubusa nkandi kandi wizi kugira ngo batazakuva. None se nibigeza ku wa mbere uwo muntu ataraboneka nugufata icyemezo mugakurikirana mana. Nugufata icyemezo tukareportinga iyi nimero mu nzego zibishinzwe ubundi zigakurikirana yaba ngombwa katurangira aho umuntu ari twanasanga hari n'ubugizi bwa nabi yakoreye cyangwa ihohoterwa bikabazwa uyu nguyu kuko niwe ngo bavuganye amurangira akazi anamukatishiriza n'amatike y'imodoka igomba kugira gute kumuzamura. None se Eric amukatishiriza iyo tike abo babo nabo bagaragazwe aseke kigiye icyo kintu kizaca ubusambanye kigiye bireze no gucana ibyo bintu bireze kigiye nago sinzi ko Rib yapfa kubishobora ibyo bintu ngi kera rero Rib itabishobora ibyo ngibyo. Make zaratanzwe niba rekero tuzaya tubabona ku mbuga nkoranyambaga niba bashaka umuti wo guca bino bintu bikanacika kuri izi mbuga nkoranyambaga ntibizeho. Ukimara kubona buriya nkanjye agaragaye afatwa amashusho ase Sabe yaratanzwe. None se bagutanze nawe ukitanga urabyemera kuko yatanzwe nyine wewe bagutanze nawe ukitanga. Ubundi kubera icyo ushobora gukora ibintu bitarimo umutimanama. Erega Sabe wenda ashobora kuba bera ibintu byaramubayeho cyase ariko mu kwirukanka kwe akaba yarazi ko na kamera na foni na kamera iri kumukamera. N'izi social media zisigaye ziri mu Rwanda umuntu arabyuka mu gitondo akamenya ko YouTube ihemba agahita akereye cano na telefoni ihaha banabiteke babirye we ntunabirye. Nuza no kubirya umugore ahita azamura igitenge gutya avuga turabikoraho nkandi. Eh. Yesh.
Wajya ngo haragose ati nkora se mageragere yiti kubona. Abagore biyi minsi. Kubera iki? Ni byari nzamari mirimo. Wamaye ngo nsezere ku isi. Yes, there was the gentleman at the butcherman in it called Vax in the Suchango Sinite Varisai Vas Pisidi to Kukina Mary Beroni, Yumchuman Kano Kumiana Kan and Adin Yimon and Indu Mutumigo Mokuru Kujananga, you take the Chinamibga Tkonje Kubai Kazano Kuri Chiranuka TV. Chiranuka TV ni Chano Uzasanga in Jos, Jimana, Chanichan, Yubiro Chane, Ugomba Kujoka, and Yarichiroga, kwa subscribe, Ugakura, and Shaya, and a committee. Kugira ngo ibiganiro byose kugera mu bambere twongeye kuba ikaze rero tufite n'umutumi rwacu umuhanuzi wo bita Ezekiel. Ezekiel tugwaye ikaze hano kuri cyanuka murakoze ku mikaze umeze neza ndashima imana yaremye isi n'ijuru yego kutongeyeho n'abantu se kandi nawe urimo abantu barapfa nose isi ubona izahera gutya nyina abantu ushobora kubashi ayo ushimye imana ubushimiye nabo yaremye yego ariko nyina rukuntu ushimye ate ushimye ubu uri ugiye kumbwira ngo nishimire nabantu yego nahera kubanyanga kubera iki ufite urwango ndamushimiye imana muho umugisha kubera ko asunikira mu mugambi w'Imana ariko buzima budafite abayetazi n'ubwo buryo ubuzima budafite umuntu wifuza kukwica yego nta buryohe bwabo ubuzima budafite umuntu wifuza kuba yakubona muri gereza yego nta buryohe bwabo ubusa ari umuntu nakufuriza ibyo bintu budafite umuntu ukwifuriza kuba wakwicwa n'inzara cyangwa akakubona uri mu bibazo uri mu bibazo yego nta buzima burimo Bibiliya ivuga ngo iki iravuga ngo hashimu uwiteka utaradutanze ngo tube umuhigo w'amenyo y'abanzi ba yes iyo dufite amenyo y'abanzi yego uwiteka ntadutange muri ayo menyo ajya bishimira kuko abanzi bacu barushaho kwicwa n'inzara yego bakicwa n'icyaka kingano y'urwango batwanga bakicwa n'icyaka kingano y'urupfu bifuza ko dupfa abwo ndifuriza umuntu nkurikiye yego imana iguhe kuramira mu maso y'abashaka kupfa nabo barame yego bagonye bahigane bajya bategereza ko wapfa babiburi noneho uzanapfe urupfu rwawe rudaturutse mu bushake bwabo ahubwo ruturutse mu bushake bw'Imana ishobora bingahe byose yego ese icyo kivugo ntangije ni kivugo mu cyumba bacyumva badukurikiye bacyumve nuko bimeze nyine mu buzima nago wabaho wishimye iteka nibyo babikenewe ariko nyine urabyihanganira one day inkoko kiryoshyera inkoko se Nangu kwa hiruko nungundi nyama Na hivyo nye mitanyimo na kuisini Washa Warazi menyele kuko oho na aguji sebo mwini hoteli mbanzo Shabji horele mwini yiminsi siyo guteta Ezo chere na gize niya Nyaru chila kuri WhatsApp Nikwira ma status chara Njizirani nyambo na status ya wati Wabuze mushichi wawe Mushichi wawe nibyo koko nabwo ari ugupfa yego
none kuvuga ko amubuze atari ugupfa no kumubura kandi namubuze niyo mpamvu hano kuri stati yanjye ku bantu bari kubikurikira nanditse ngo mwaramutse mwaramutse neza ndarangisha mushiki wanjye yabuze ku munsi wejo yaraje i Kigali aturutse mu karere ka Nyanza aje mu kazi no kuvuga ngo ngiyewe nabimenye muri aya masaha nubundi turi gukora kino kigano turi ku isa ya saa sita n'iminota 26 yego turi kugikora ku itariki 20 ku itariki 14 z'ukwezi kwa 9 yabuze ku itariki 16 z'ukwezi kwa 9 bamamagaye bambwira yuko yabonye akazi kandi aje mu kazi inaha i Kigali yego sije ko nubundi nani cyumweru nani byumweru bibiri cyangwa bitatu byari bishize nubundi atavuye iwanjye yego ku itariki 25 yari ari iwanjye muri anniversaire y'umuhungu wanjye so kwezi kwa 8 urumva iminsi ishize ariko nubundi akaba yari ari mu kazi ko mu rugo i Kigali nanone ariko biza kurangira ngo atashye kubera impamvu z'uko mu kazi ngo bitari bimeze neza noneho arataha ariko ataha n'ubundi ambwira yuko asezeye akazi ko gukorera abandi ko mu ngo ahubwo agiye gutangira gushakisha uburyo ashobora kwikorera nyuma rero ejo nibwo bamamagaye barambwira ati mushiki wawe n'ubundi agarutse i Kigali tugiye kumuha amakayi hari gashiki kanjye kaba iwanjye kiga hano shobora kuba ngaza muri itangira ry'amashuri nagerageje uburyo yakwiga inaha i Kigali bitewe nuko ari cyo cyifuzo twifuzaga cy'umuntu umufasha yego rero amakayi yajeje muri vacances uwo mushiki wanjye mutoya yego biza kurangira bitabaye ngombwa kahita asubira mu cyaro ahubwo tuhita dusaba ishuri turarimubonera ahita atangira kwiga ubwo amakayi rero twe dutegereje ko hari umuntu ushobora guturuka mu cyaro akaza muzani iki amakaye yari uwo mushiki wanjye rero wari uje uyazanye ejo none tukaba akaba hariho gahunda yuko nagera Nyabugogo ari buze guhamagara umuntu wo mu rugo akajya kuba yafata cyangwa se akayatuzanira yego ubwo urumva guhaguruka nabibwiwe na mama twaranavuganye by the way twaravuganye ndamubwira ni ko wavuye nawe uvuga ko utazasura mu kazi ko mu rugo bite bigenze gute ngo yango nje mu kazi ngo bampaye 30 Hino rese ko nange nyeneye umukozi basi waje ugakora iwanje. Yego. Ngo hoya ngo we ngo nagongwa ayo nshaka wayampemba nti nibyo. Ati kereka ninza ati nkaza nzanye n'umwana. Ubwo bamuteye inda bamutereye inda. Muri make afite umwana. Afite umwana w'imyaka hafi. Kuri zanda z'inkundo. Eh afite umwana w'imyaka hafi 3. Yego. Niba tarine hubwo ujya kungana n'uwanje. Yego. Ataho uwanje. Amurutaho umwaka cyangwa amezi yego haje hamwe ngo kireka ninza nzanye na uwo mwana tabwira ni nakibazo reka nze bitekerezeho neza ndebe ko bikwiriye ko wazuzanye n'umwana ubunduza naho kumbe ngo hari telefone yuwitwa Eric yego mpano ngo Eric atari mpano y'Imana ntabwo ari mpano y'Imana nuwitwa mpano Eric ego ngo wari muriho kuri pressure amubwira ngo nakatishe ngo arahana giye kuza gukora ngo kabeza ngo ahantu ngo hari ngo hari abantu babiri bakuze ubwo ngo ni umukecuru n'umusaza ngo ariko ngo ni byiza yuko ngo atari buzi ijoro ngo ahubwo ngagomba kuraraje ngo narindira ngo kuza ngo ejo mu gitondo ngo wapinga ubwo ngo nago ngo bizavamo ego nibwo yateze rero azana nayo makara yazana umvaze ngo bamukatishije atike uwo mukatishije ngo ari Kigali amukatishirize atike imukura he inyanza imwohereza kuri telefone yego none afata moto imukura kwivuko mu rugo yego ngo imuzana muri gare inyanza muri aha afata imodoka imuzana i Kigali yego nge nago yigeza mvugisha guturuka mu rugo gufata iyo moto usibye mama wambwiye nyine kaje ngo kari buze kuza kumpamagara ageze Nyabugogo yego
ubwo urumva ngiyewe na ndi mu bantu nyine batashyigiki batari bashyigiki cyifuzo cyake cyo kugaruka mu kazi yego ko mu rugo mbese muri make ushobora ko ashobora ko rero mpamvu wenda yabana na gutinya no kubikubwira ashobora kuba yenda aravuze ati ndamuhamagara mutunguye mubwira ko ngeze ikigali yego mama rika arabimbira ndabyumva nanigira no mu kazi numva ndese nibintu nanitayo byirwa binandeba na mama agarambira ko amakaya yageje nyabugogo ndafata akamoto yone mfata amakaya sister ubundi sister akomeze kwiyigira bisanzwe yego rero mu masamoya yego nimbwo ngiyewe nakiriye inkuru samoya z'umugoroba yego bambira yuko telefone itariho yavuye ku murongo ngira ngo ni ibisanzwe barambwiye ati nuwa mu nuvugwa ko yamurangiye akazi nawe telefone yiwe ntigize gute niriho ariko mbifata nk'ibisanzwe ndanabyihorera numva nyene nagari ibintu byadanje cyane tiryamira bisanzwe numvuga atari byadanje yego mu gitondo nasanze mama yamamaga inshuro zirenga nk'eshanu ariko abanza kumbwira ko mu rugo hatewe n'abantu batabashije kumenywa batemaguye ingurube ya sister wanjye nanone sister wawe ubwo babaye batatu se ubwo no uvuga ngo hari sister uyu wabuze akurikira ego hakaba na sister uwo yarazaniye amakaya akurikira wabuze yego rasobanura uwo sister wanjye batemeye ingurube yego batemaguriye itungo ryitwa ingurube ankurikira bwa kabiri uwo wabuze ankurikira bwa gatatu uwo ufite mu rugo ari kwiga agukurikira bwa kane uwo mfite mu rugo uri kwiga wankurikira bwa gatanu hagati yacamo murumuna wanjye gusa si we bucura oya ntabwo ari we bucura hari undi bucura kari mu rugo gatoya ubwo murima wese mu rugo ufite babiri mu rugo wawe mu rugo hari bashiki banjye ubwo hari batatu uwo wabuze wa kane n'uri mu rugo wa gatanu noneho rero mama arambwiye ati ingurube ya mushiki wawe Esteri bayitemaguye atahubwo ushimira Imana yuko atari njye batemye kuko narindi kogera hafi yaho bayitemeye ati kandi bayitemye nyimara kuhava nibwo numvise ingurube ijwigira twumva ikintu kitemye bwa mbere twumva gishubijemo bwa kabiri yego twasohotse twumva abantu bari uyitemye ari kwirukanka turagerageza ntitwamufashe atari ko hagataho ati na n'ubu telefoni ya tuyishimire Solange ubu niko yitwa uwo mushiki wanjye abwiri gucamo uwamujyanye nawe ntabwiri gucamo yego urumva uko byagenda kose twakomeje guhanahana amakuru n'iyi saha ubu tuvugana nabwo sindamenya ngo irengero ryiwe nirihe niba yaguye mu biganza bya bakazungu kuko nibo twumvise mu minsi yatambutse niba yakoze bakoze impanuka wenda akaba ari mu bitaro niba byagenze gute ntabwo tuzi ngo bimeze gute yaba mama yaba njyewe yaba na papa nyine umuryango wose ntabwo tuzi ngo amaherezo y'uyu tishime Solange ni ayahe niba yashatse umugabo rwishwa akanga kubitubwira niba byagenze gute gusa telefoni y'uwitwa ko yamurangiye akazi ndayifite n'amazina nayabonye ni uwitwa Eric mpano Eric rero niba nakurikiye n'izi mbuga nkoranyambaga ubwo nibiza kugeza uko biri kose ubu turi muri weekend nibigeza ku wa mbere uwo muntu ataraboneka ni ugufata icyemezo mugakurikirana mana ni ugufata icyemezo tukareportinga iyi nimero mu nzego zibishinzwe ubundi zigakurikirana yaba ngombwa akaturangira aho umuntu ari twanasanga hari n'ubugizi bwa nabi yakoreye cyangwa ihohoterwa bikabazwa uyu nguyu kuko niwe ngo bavuganye amurangira akazi anamukatishiriza n'amatike y'imodoka igomba kugira gute kumuzamura none se Eric amukatishiriza iyo tike
yaba yarababwiye ko ahagiye gukora akazi kariho bayamuhaye wena amukatishirize cyangwa yikoze kumufuka. Ubu tuvugana njyewe ndi Kigali ntabwo nigeze mvugana n'uwe Eric nabwo nimero bayimpaye uyu munsi. Ari uko nyine mbabwiye ni mu miyo nimero nyikurikirane ndebe. Nanjye mpamagare ndebe. Yego. Ubwo rero kumbwira ngo ubu bivuze ngo kuva ejo saa moya. Iz'umugoroba. Kuva ejo isaha ya saa sita z'amanywa. Aturuka mu rugo. Aturuka mu rugo sini navuganye nawe mubwira nti ngwino ubundi waje ugakora iwanjye dusezerana ambwiye ngo kereka nazazanye n'umuhungu wiwe tabane buretse mbanze mbitekereze numva byavamo sava ariko nanone urumva mu rugo iwanjye haba habaye bashiki banjye babiri haba habaye uwo mpemba habaye n'uwo ndi kurerera umwana ubwo urumva nyine ni ibintu bitapfa guhita bikunda kumva umuntu uri kumurerera umwana agakenera no gukora utwo turimo two mu rugo unamuhemba umva nyine baba ari babana ntago mbizi hari n'impamvu bitagomba no konsiteresa gusa nashyize ku WhatsApp wenda habaye hari ikindi kintu cyabaye kuko ndazwi ku buryo n'uwamubona ashobora guhita amenya ko ari sister wanjye hanyuma akaba yampa amakuru yanaherereye burya bajya bavuga ngo nibyaye ikibazo igira gute irakirigata uburo sinzi ngo ikiri kumukorerwaho ni igiki sinzi ngo situasi arimo ni iyihe uwo nawe wamujyanye ntiyigeze avugana na mama wenda ngo bamenye cyane ko ni umuntu mukuru ku buryo we yifatira ibyemezo gusa icyo tumuziho ni defo y'uko adashobora kuba yagirwa inama ngo yumve inama umuntu amugiriye nibyo twakominikanye n'uwo muntu babyaranye nawe ndamubaza arambwira ati sina nabizi yuko yaje duherukana ansaba amafaranga yo kwita ku mwana nyamwoherereza ntabwo nzi kuza Kigali kwiwe ntago mbizi rwose so rero nuko situasiyo imeze nuko bihagaze ariko andi makuru twamenya cyangwa se n'uwaturusha amakuru n'umuntu wabukurikije akaba hari umuntu ukurikije iki kigano wenda ufitaho amubonye nge yamamagara kuri 0787 68 76 61 hanyuma nkihutira kugira gute kugeraho cyangwa kumenya situasiyo arimo izi umuntu ashobora kuba ari uku wenda umuntu yakorewe ihohoterwa runaka yatswe telefoni yibwe ariko wagize ukurikira ikintu kiganiro akaba yamubonye cyangwa akaba amubonye byaba ari byiza kurushaho basubiremo nimero baguhamagara igihe yaba yamubonye ukurikirana ukabajyeho barayisanga urwo cyangwa se uyirebe hasi munsi y'ikiganiro uratuyibona yego nizera ko nawe ubwe njyewe mfite mba numva mfite gukomera yego kandi nubwo yagaragara wenda hari ikindi kibi cyamubayeho nyine cyakwakirwa umuntu abaho ashobora kunyura muri situasiyo zitandukanye ashobora kugirirwa nabi akaba yanapfa umuntu yabyakira ariko niba nawe ari umuntu muzima ntakwiriye kuba yatuma abantu duhangayika bingana gutya nagire yigaragaze nubwo yaba yagiye gushaka umugabo rwihishwa cyakagombye kubwira abantu ati mu rugo nahavuye nashatse byibura abantu bagatuza kuko anaterwa inda ntawe igeze amushyiraho pressure pe ariko gutuma umukecuru ahangayika umusaza hari nawe agahangayika natwe ubwacu tugahangayika no kwirukanka tukajya mu nzego ngo tugiye kurangisha umuntu kandi abizi neza ko nawe rega ni umuntu mukuru ndi kumva ni umuntu uzi ubwenge ubwo se urumva harimo ikintu cyo kuvuga ngo ni umuntu uzi ubwenge tujye tubwizanya ukuri oya ukurikije wenda iyo situasiyo wenda uko imeze ni umuntu uzi ubwenge ahubwo ibyo bintu igihe uko ndi kubyumva ashobora kuba uwo muntu yamurangiraga akazi ahubwo barakundanaga akaba wenda yaba yamutaye amagu njyewe wenda ni uko ndi kubitekereza sinzi nimba ari uko byaba bimeze ariko nibyo ndi gutekereza ubwo rero nk'abantu badukurikiye bakurikiye iki kiganiro ukaba umuzi ngo yitwa hagende izina yitwa tuyishimire solange wamurangiye akazi ni umuntu afite ibyangombwa byose ibyangombwa bishyira bifite wamurangiye akazi ngo bamwita mpano Eric
hawa umuzi ubwo utarabonye umukobwa wamubaza ati uyu mukobwa n'uyu ko bavuga kare wowe wa watumye abura cyase wamurangiye akazi hehe urajya munsi y'ikiganiro urabona nimero cyase wandike muri comment ati namubonye aha muri comment nabyo nta kibazo tujya tuzireba byakunda bityo rero ubwo eka dushimira abantu bari bakuri iki kiganiro nubwo tugezemo hagati ariko mudufashe nyine muri ubwo buryo urakoze ego ese kirere nagize nya nikoza noneho mu binyamakuru kuri YouTube ariko harimo inkuru zitari nziza bwumvikane buta buke bw'abanyamakuru bamwe na bamwe muri twe mbese gushyirana hanze bya hato na hato kuba umuntu bamusereza cyase bamuharabika ese nubwumvikane n'umuntu barashatse mbese ukaba ari cyo giye umubonye ibintu biri kwa mu munyamakuru bijyanye n'ubusambanye noneho bakana gushyira hanze banakwandagaza baguharabika kuri gutya biri ko ibi biri gukoregwa uwitwa Sabe ibintu bimeze bite nkawe izimbugura zimenyereye ibintu murabibona ute cyase uri kubyumva ute cyase uri kubifata ute urakoze yego abantu badukurikiye bagomba kubanza kumenyera ijambo ngiye kuvuga bari tega amatwi nta cyakorewe mu bwihisho cyangwa se mu rwihisho yego kitazajya kumugaragara yego uko ikiremwa muntu cyabigenza kose nta na kimwe gihishwe amaso y'Imana yego ikindi cyakabiri reka nibutse bamwe mu badukurikiye mbanze mbabwire ngo utaramenya buri nta n'umuntu wakagombye kubaho ataramenya social media yego kuburyo ingaruka zikwiriye kuba uwafasha amashusho dufite hano smartphone yego kambanze numva ino muvandimwe uri kumamagara ariko nushaka nuyikureho hari gihe wenda yaba agiye kumbwira ko abonetse asanga akatumuntu twumve karame eh ndi mu kiganiro ndi hano kwa Karoso sawa aha twikomereze yego waruru kumbwirwa amagambo agomba kwitondera agomba kumva ngewe nararebye yego izi nkuru ariko sinzi impamvu inkuru zitambuka no ku mashosho media zikamera nk'inkuru ziteje a inzangano hagati y'abantu babiri bashobora kuba bahanganye oyaje uburyo nge mbibona izi nkuru ziriho iyi minsi cyangwa se na ama group abantu bagiye bakora ntabwo ari aba group abantu bagiye bakora ni group gufata umuntu bakamwibanda reka nkubwize ukuri ego Sabe habwa ari marayika itasambana yego icyo tubanza tubyumvikana no muri iyi si nta numwe uri marayika ku buryo atakwisanga muri iyo situasiyo ikindi cya kabiri yego nubona ubikoze rimwe ukabikora kabiri gatatu utarafatwa buriya nuzagire ngo nubwenge wakoresheje cyangwa ubuhanga bwo kudafatirwa muri icyo cyuho ahubwo ni igihe cyawe kitaragera cyangwa se n'igeno ryawe ry'ibintu Imana itakugeneye ko bizakubaho
agushobora kudasebwa kudasebeshwa no gusambana ukazasebeshwa no gutuka umuntu ushobora kudasebeshwa no gutuka umuntu ukazasebeshwa no kwiba cyangwa kuraguza cyangwa nibindi nabyo birashoboka njewe nabibonye mu buryo bubiri ku ruhande rumwe uyu mugabo yabuze ubwenge sabese yego yabuze ubwenge yego gute se dore impamvu nose ezeki banza wumve banza unyumve ntacyo reka wumve mbwira adamu yakoze ikosa yizera amwe mu magambo ava mu kanwa k'umugore ariko yari amagambo umugore nawe yabwiwe n'inzoka yego wibuke ko yamuzaniye urubuto amaze guhabwa n'inzoka arurjaho ariko uru rubuto rwari rurimo bumara bw'icyaha harakabona ngiye kukubaza ati yena ni bya social media maze kubyinjiramo cyane nono arako nabonye kuri TikTok kagera gati ko tuvuga cyase uwo uvuze ati inzoka yahaye urubuto Adam kandi mu bintu tu Eva ni wo wahaye urubuto Adam Eva ni wo wahaye urubuto Adam Eva yaruhawe n'inzoka yaruhawe n'inzoka yego ese inzoka ko tuyibona kuriya ikururuka na maboko ifite yo gufata ikintu kubyagehereza umuntu ati akira dushisho y'ikintu iyo nzoka muhayemo ugora ubuto tuzo kubihuza n'ibyasabe njewe ndashaka ntabwo hano nje kuvuga inzoka urajyumva yego nakubwiye ko sabe haraho yabuze ubwenge asa ku mva shuti yanjye yego biragoye gufata umugore wahemukiye umugabo bereza amatwi yego biragoye gufata umugore wahemukiye umugabo we wamukuye mu bukobwa wamubyaje umwana wowe wa ku ruhande ufite urundi rugo rwawe ukizera uwo mugore kurusha uko wakwizera uwawe yego biragoye wowe mugore gufata umugabo wataye urugo rwe agahemukira urugo rwe ukamwizera kuruta ku buryo umubonamo yuko watazaguhemukira iryo ni ryo kosa rya mbere uyu sabe yaguyemo ujye mureka tuvuge ukuri yizeye umuntu Yesu yaravuze ngo uwizera umwana w'umuntu agire gute avumwe uriya ni wo muvumo uva mu kwizera umwana w'umuntu yego gutusambana n'umuntu rimwe mugasambana kabiri gatatu kane mugakomeza gukururukana ukumva ko umwanzu uzagushaka azaca handa adaciye kuri wa wundi ukwegera buri munsi nose nk'abantu muhora muri social media bira bintu mwebwe nago byabatunguye ni ibintu mwe musanzwe muzi ko bizabaho mu bintu bibaho sinshobora gutungurwa n'umugabo wasambaye yego kereka mbaye ntarasomye Bible Bible yo ivuga ko kereka mbaye ntambaye umubiri ndege gusambana umuntu umwe bibiliya yagaragaje wanesheje igitsina n'umugabo witwa cyese n'umusore witwa Yosefu ariko nawe kukinesha nta bundi butware nta n'ubuhanga bundi yakoresheje yarirutse yego yagize gute yarirutse muri document nyinshi ibyihebe cyangwa se n'undi muntu wakenewe kuba yafatwa kugira ngo afatwe byagendaga bisaba ko atumwaho igitsina gore
yego rero hari ibintu abantu bataze imbaraga nyeya z'umugabo ahantu hingenze umugabo wese ashobora gucikira intege akarambarara ukamukoresha icyo ushaka ni ukumwereka ubwambure bw'umugore ni bose se ni bose nagara abagabo bose wowe ibyo byaguca intege ibyo byaguca intege wowe kubera iki nageze ngo bakishyiramo akanyabugabo kabona karindwi bisanzwe akanyabugabo kahese imbere y'umugore ushobora kumureba gutya hakuno nagera n'icyo utekereza wowe uracyari umwana yureka bakuru tuganire ntabwo rero njyewe icyantunguye ari ukubona kamera amavideo yerekana sabe ntabwo ibyo ngibyo byantunguye ibyo nta nubwo mbibonamo impamvu y'ubugome n'ubuhemu bukabije sabe akorewe cyangwa sakoze ego mu byo yagombaga kuba yandikiwe na kariya gahe yagombaga kuba yagacishwamo yego aho ni sabe afite imbaraga nke afite izihe mbaraga afitiwe ikihe cyizere n'imana cyaruta icyo Dawidi yari afitiwe n'imana erega biriya bintu bya sabe bishobora kuba byaratunguranye ariko kubera agatwiko kari kuri social media nabwo ari agatwiko kari kuri social media uwicaye nabi ababaza imbere he Ezekiyeli ni nifata nkajya gusambana yego ngafatwa kamera uzazibona sije wizanya kuri iyi mihanda se nizi nzabuza abajama n'abajama kazi kusesengura biragoye kuba ukora kano kazi ukakavanga n'ibyaha yego biragoye gukora aka kazi ka social media ukakavanga no gukora ibyaha ni ibintu bigoye kuba utazavuga biragoye kuba wabinyangamugayo hano kuri social media ukabura ibyo uzavuga kinguriramu uneza amatwi ego izimbuga mubanze mumenye ko ni imbuga zakozwe n'ubwenge bw'umwana w'umuntu kandi ajya kuzikora afite impamvu ego ifatika y'icyari gitumye akreya izimbuga mu bintu rero yazikreyeri muri kimwe cy'ingenzi cyatumye azishyiraho kwari ukugira ngo na bamwe mu bagabo badafite ubwenge kwari ukugira ngo nabo bamenywe ibise yaba yarabikoze abishaka kugira ngo abandi bagabo barebereho nabwo yabikoze abishaka umuntu ajya gusambana abishaka ariko ntaba ashaka ko abandi babimenya kugura ni sabe cyane plaque ira video nashaka bari we cyangwa batari we ibyo nta kintu bindebaho buriya kwa njyewe nawe twagwa miswe ego ariko mufatiye ku mugore wanjye aho atari madamu wanjye kandi wasanga utakihutira kujya kumufata ngo ba wamugumana ahubwo ukihutira kujya gufata kamera kugira ngo ubanze ukamere none usiru kumva arabona abonye ku mbuga nkoranyambaga bari kuza basesengura mu buryo butandukanye ngo abamufashe amavideo babafunge ngo abari kumuvugaho ngo bafungwe reka nkubwire bafunga bakaruha oya akaruha akaruha ariko karavugwa ntabwo erega kuko nta nubwo dukwiriye kuba mu buzima
bumeze nkaho umuntu yiyandarika yego yego hanyuma bamuvuze bagakangishwa kugira gute gufunga imaje ubundi ujya kwifotora wambaye ubusa nkandi kandi wizi kugira ngo batazakuvuga none se izi social media zigira ibanga oya n'umuzi nimba maze kugira gute wowe urabivuze neza ko ufite uwo mwasezeranye none reka mbeseriye muri ibi bintu none mvunire mu mazi vuna ufite uwo mwasezeranye urabizi sabara mufite uri umugabo urabizi neza uyu mugore muri kwirwa mwububana yasenye urugo rwe yego eske niba atari wowe wamufashije gusenya urugo rwe yego inama uri kumuha zatuma asubira mu rugo rwe nizi ahubwo urimo uramufasha kuraruka kubikirara none uri kufasha abantu kubibirara urashaka ngo ukavaringwe n'amategeko twari turi kugendana yego ariko umugabo wakomerekejwe no gutwarwa umugore we we ntabwo ari kurebwaho ni wowe ushaka gukavaringwa ngo urugo rwawe rudasenyuka ariko wowe urwo abandi wararusenye yego hari ibintu rero abantu dukwiriye kubanza no gutekereza tukumva ibingibi abantu bari kwivugisha ku mashusho media ngo abana bayo ngo abana biwe ngo bazabona ngo se kuki yagiyeyo niba ubuse aba Dawidi ntago basomye muri bibiliya ntibasomye amabi ya papa wa ubuse aba Aburahamu cyangwa urubyaro rwa Aburahamu twebwe tumwita ko ari sokuruza wacu tuyobewe yuko yarongoye Hagayi twebwe twitwa ko Aburahamu ari umwami wacu tuyobewe yuko yarongoye umugore wa Uriya ibyo turabiyobewe kuki abantu mushaka kureba kuri kote ngo y'abana b'umuntu umuntu yiyandaritse niyihaye agaciro niba atagiriye ibanga ubwambure bwe sari video zagaragaye yambuye kutagaragara wiyambura niba udashaka kuvugwa inkuru z'amabi irinde byirinde ariko niba ushaka kuvugwa inkuru z'amabi ugakomeza kuba inzererezi akira ibizakuvugwaho byose wiga kubyakira none se Ezekiye yego hari ibintu giye mba numva kandi bishoboka si byo akagatwika k'abanyamakuru bikabamenya kugisha ngo Yesu ngo bamuzaniye ngo umugore wafashwe asambana ngo ravuga ngo utarakora icyamu ngo ari utera amabuye yego utaragikora twese turi abanyabyaha yego ariko se dukora ibyaha ubuntu busage none babikoze mu gihe Imana ishaka ko baba akabarore yego mu gihe Imana ishaka ko baba akabarore niba baba akabarore twebwe dusakuze gihe hari ibintu ntakwirwa nitambikamo nshuti ntabwo mfite umwanya wo kujya ribu ngo ngiye kurega ngo umuntu ngo washyize hanze ubwambure bwanjye none niba njyewe ntabashije kwikavaringira ubwambure bwanjye nkaba ari njye ubwifotorera uwo muntu nabuhaye niba ajya ntigiriye ibanga ngo mbwibikire uwo muntu nabuhaye niwe uzabumbikira hoya sobiza se hoya niba njyewe mumfatiye hano muri iki gikari ndi kubundabunda niba muri kumfotora nkabibona ko muri kumfotora ariko ari akantu akara buratse niba muri kumfotora nkabona ko muri kumfotora niba jyewe ntabashije kugira ikiguzi runaka ntanga ngayo ma video asibwe nibiza ku muhanda nibwo nzibuka kubisibisha oya mba byaje ku mihanda nyine mera kuko nago hari n'utazabyemera bitewe n'uburyo abo bana rero muri kuvuga ngo abana bacu ngo bazabyumva bazabibona nubundi ntago bazayoberwa amabi ya se wabo hari ubwo umwana azaseba kubera ko papa we yakoze amabi bibiliya ivuga ngo umva uko ivuga umwana ntazazira ibyaha bya se kandi n'umubyeyi ntazazira ibyaha by'umwana we niko ivuga kiri abantu muba mwihandishaho kubera ko abantu bakora amabi menshi
baza gushaka gukavaringa bagenzi babo ngo kugira ngo namabi yabo nayo atazavuga. Jewe Ezekieli izi content zo kuvuga ati nyamara nyamara abantu bananiwe gukizwa dore ibi nibi nibi nazitangiye ryari. Ese kuki mushobora gushimishwa nuko mugomba kurinda ubusugire bw'urugo rw'umuntu ariko we mutara mushishikarije kurinda ubusugire bw'urugo rw'abandi. Can you imagine? Sibyo? Ego. Ariko reka tugendane. Eh katu ntacyo. Yakiriye ibiganiro byangwino ndebe turugendana. Ego. Byande ngwino ndebe. N'umugabo we inshuro zirenze imwe. Amaniversary ibiganiro bise by'urukundo. Cyane byacyo byarana uyu wabyakiraga igiye kiragera uyu mugore ubwumvikane bwe n'umugabo we burabura. Yego. Habaho gutandukana. Yego. Uwo bakoreshaga ari abafamiye waje gusigara n'umugore umugabo ntiwigeze unamutumira cyangwa se ngo umwicaze mu ruhame ngo ubunge ubunge. Ego. Ukomeza gufasha uyu mugore kumusupportinga umufinansa mu buzima bwa muri iyi minsi nk'umugore udafite umugabo amamodoka numvise muragura muragurirana uyu mugore udafite umugabo uyu mugore uri kwitaho natifuza kugusenyera urugo urumva bizagenda gute ko ashaka kugusigarana haragushaka wowe none se ko uri kumwitaho wamwambuye uwari uri kumwitaho cyangwa se yatawe wari uri kumwitaho araprofita wowe rero wararuwe n'ikibero cye araprofita wowe abona ko ubwonko bumeze nk'aho butokowe none se eze ki aha twavuga ko muri ubwo buryo umugore ari gushaka profita umugabo ubwo mbese umugore ari gushaka profita Sabe twavuga ko nta nubwo ndi kuvuga kuri Sabe gusa oya na oya n'abandi bibaho reka twumve ko uri amugore bivuga ko aho Sabe yafatiwe tuvuge ko ashobora kuba yari yamutanze kuko nago niyumvisha ko uburyo ki umuntu yafashwe hari kamera bakamukamera na muntu wari ubizi ni na wari uzi ko Sabe ari hari ariko ukabona kamera irahari iri gukamera Sabe niyo ni kamera ni za smartphone ni smartphone niyo yifashe telefone ziraba niba hari ikintu leta y'u Rwanda yakoreye abanyarwanda no gutanga internet ya no gutanga za smartphone Airtel imagine na muntu numwe udafite za smartphone kadashimira Airtel na MTN byabigezemo uruhare bashyizeho gahunda yitwa make make kima kivaho Sabe nawe nakumira cyariho agiye mu bipangu bya make make gute rero wumva ko make make itazagusangayo. Ese ki nandi gumutinya Sabe? Nago umutinya. Inde? Sabe nago umutinya. Ese mu buzima bwanje mbaho. Yego. Ubu ngubu ubone. Mbaho mu buzima budatinya umuntu uwari we wese. Yambaye umubiri uzapfa. Nange nambaye umubiri uzapfa. Kugutinya rero sinzi igisobanuro cyabyo nge darukurundi kubyo kuko nge sinkure gutanga igitekerezo cyanjye yego kubira ko meze nk'umuntu uri gutinya gufunga niba igitekerezo cyanjye kivuyemo ibigomba kumfunga ngomba gufungwa
Yego. Ariko niba kivuyemo ibitagomba ibitatuma mfungwe. Ntabwo ndi bufungwe. Nese kubera icyo ushobora kumfungira? Kuvuga makuru y'umugabo wafashwe akinye umugore we. Ariko gye nkaba nta gufungira. Rega kuvuga amakuru ari nabo ubukebuye buri. Uko minduru yuko hari umujuru kwibye agafatwa. Cyangwa kugaragaza abajura. Ahubwo ndasaba urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Runatugaragariza abagabo bafatwa bakinyuma abagore ba. Rubagaragaza. Niba wafashwe urwego rugukurikirana rushyiraho umunsi wo kubatwereka. N'abagore bafashwe bakinyuma abagore ba abagabo babo nabo bagaragazwe. Icyo kintu kizaca ubusambanyi. Kigiye bireze no gucanira. Ibyo bintu bireze kigiye nago. Sinzi ko RIB yapfa kubishobora ibyo bintu ngi. Kera rero RIB itabishobora ibyo ngibyo. Make make zaratanzwe niba rekero tuzaya tubabona ku mbuga nkoranyambaga. Niba bashaka umuti wo guca bino bintu. Bikanacika kuri izi mbuga nkoranyambaga ntibizeho. Ukimara kubona buriya nkanjye ari urwego nshinzwe muri iki gihugu. Wenda mfite urwego runaka rwa leta nanjye nshinzwe. Wenda nshinzwe nka RIB. Yego. Nkimara iriya video nkimara kuyibona. Nitaye ko wavunitse. Wagakwiriye kubanza gushikirizwa urwego. Ugasobanura wirukaga uhunga iki. Mbere yuko uhabwa ubutabera bw'abagushyize hanze. Wowe wirukaga uhunga iki? Icyo nge nabaza. Rero buratse. Jye yo mvuga ntago nzanamo amarangamutima. Yego. Nyiricyaha yiruka nawe umwirukankanye. Reka twemere yuko tutamubonye asambana, ntago twamubonye asambana. Icyo twabonye nuko twamubonye. Abonye video ngo yiruka. Twamubonye yiruka, tumubona yavunitse. Iranaga ari plaque abaho. Ibivugwa ko yafashwe asambana. Abamufashe nibo bazi ukuri. Washobora no gufatwa yatangiye kubibazwaho. Akavuga ati yewe. Ntabwo ariko abamufashe bagahita bazana ibimenyetso bigaragaza ko kuko ari byo yari arimo. Ego. Icyo nshaka kuvuga yirukaga ahunga iki? Niba reka kuvuga yuko yasambanye. Niba baravuga ko ari umujura. Ibimenyetso bigaragaza ko ari kwirukaga nk'umujura biraza kuba bigaragara. Rero njyewe ikosa rya mbere ntabwo nshobora kurishinja uwafashe amashusho. Ikosa rya mbere ndarishinja uwagaragaye afatwa amashusho. Ase sabe yaratanzwe. None se bagutanze nawe ukitanga. Urabyemera kuko yatanzwe. Nyine wewe bagutanze nawe ukitanga. Ubundi kubera icyo ushobora gukora ibintu bitarimo umutima nama. Ega sabe wenda ashobora kubera ibintu byaramubayeho cyase ariko mukwirukanka kwe akaba yarazi ko na kamera na foni na kamera iri kumukamera. Nizi social media zisigaye ziri mu Rwanda. Umuntu arabyuka mu gitondo akamenya ko YouTube ihemba gahita akereya cano na telefoni. Nyamara njye byaranze. Njye byaranze. Ariko ezo ki? Akantu nshaka kukubaza. Hari ibintu bitari byiza muri social media cyane cyane mu banyamakuru. Mubona akantu kabaye kuri mugenzi wanyu. Hakujya mwirukanye mugira inama mukirukanye na makamera yo kugira ngo mumushyire hanze. Ibintu ubona biterwa n'iki? Biragoye. Kuba njyewe ukora showbiz. Ukora ubucuruzi bwo ku mbuga nkoranyambaga. Biragoye ko nakubonaho akantu kacuruza ngo nanirwe kukavuga. Icyo kiranagoye. Kuko mbere ya byose reka tubanze turebe. Yego. Ese uyu Sabe uri kuvugwa aya makuru. We ayo yavuze ku bandi.
cyangwa yahaya amamikoro bakavuga abandi. Ego. Yigeze abigiramo amarangamutima. Wenda nago kudashyiramo amarangamutima nuko yarazwenda ko bitazamubaho. Nawe wenda impamvu nago uzi ko bizakubaho. Twese mu nkuru tuzi akunda kwakira. Nizimiryango itakibana. Nizo nkuru akunda kwakira. Yego. Akakira umugabo n'umugore batakibana se. Inkuru akunda kwakira. Nizabagore. Ego. Ndagasubiramo. Inkuru akunda kwakira nizabagore batakibana n'abagabo babo. N'abagore baza kwano kuri social media. Bakavuga ko basanze abagabo babo bari hejuru y'abakozi. Nituza kubisesengura. Turaza gusanga YouTube channel yiwe. Yego. Ishingiye kugusebya imiryango. Kuko nituza kureba ngo abana basabe ngo nibaza ngo bakabonera ya video ngo ya papa wawe ngo ari kwirukanka ngo bazabyakira gute. Dutekereze ko abana b'uyu mugore wavuze yuko yasanze papa wabo ari hejuru y'umukozi nabo tubatekereza ariko ntituza gutekereza kubasabe gusa tuza no gutekereza kuri aba bana b'uyu mupapa umugabo we umugore we yavuze yuko yamusanze hejuru y'umukozi tuza kureba kuri uyu mupapa umugore we yavuze yuko yatahaga akamukubita kandi inzego z'umudugudu inzego bwite za leta zihari ku buryo ushobora kuzishyira ibirego ariko jyewe ubyo mbyumva no ni mama Charlene utakibana na papa Charlene ni Westabe yakira ni pastor Mutesi utakibana n'umugabo we ntawe nzi ariko ayimaravu ibyo ari kuvuga ari gushingira ngo kubikomera umugabo yamuteye yego ese mwabagore reka twemere kabagabo babateye ibikomere ese babateye ibikomere mwebwe mutabatera ibikomere kuki wumva ari wowe wababaye gusa no buretse gato nemera ko mu muryango mu minsi maze nubatse ndumva maze imyaka 5 yego hazi bana zidakomana iki amahembe umudamu wa muri iyi minsi uramubwira agata kubwira ati nkoraho se cyasa kagusto nkoraho bahita bakujyana amageragere ego tujye tubwizanya ukuri nubwo abagabo tutavuga abagira ati mereza iki se ariko niba hari abantu babayeho mu gitugu ego cy'abadamu babo n'abagabo ngiye kubereka sinzashaka uzi ko umugabo ashobora kumara icyumweru atarya yahashye se ibeshye se ahubwo ntuhahe gaha nurye urabihaha banabiteke babirye we ntunabirye nuza no kubirya umugore ahita azamura igitenge gutya avuga turabikoraho nkandi ibeshye wajya ngo haragose ati nkoraho se mageragere yiti kubona abagore b'iyi minsi kubera iki kubera akantu gatoya cyane ariko erega bahawe ijambo guhabwa ijambo ni iby'igiciro cyinshi ariko hari uguhabwa butamwa ukiyongeraho ngenda rero ikintu kinera agahinda nta nubwo nerwa agahinda n'aba b'abapagani none ubona uwo mukobwa wicaye aho si nguwo mugire gutya ati we urebe ukuntu muhita mubaranga ahangaha yatuma kamera ati mudugudu ndetse kwa mudugudu ndajya kuri ribu kandi njyemerutse guca ku mukecuru ruguririya umukecuru abafashe ikijerekani abagikubise umusaza mu mutwe yego umusaza turampora iki ati beshya nkoraho se ufite nkwereka
musaza arahunga umukecuru amwirukaho atumva abanyamakuru ati muzane kamera ati nkwereke ngiye ati mbereke bwira umukecuru ni umukecuru nkurikije ibyo mbona ndabona uri muri yenze ubu uyu musaza yagukubita da ubu wagera ku murenge bibaye ngombwa akahamagaza abatanga buhamya utekereza ko ntaza mvuga kuri kw'ibyo nabonye yankuru ko yagucitsera simbonye uyu musaza ari kuguhohotera icyo mbonye nuko mbonye umukubita ikijerekani ubwo muramuhohotera arimo araguhunga urimo urakurikira ngo uri gushaka ngo bamujyane mageragere nibyo badakora bamujyana mageragere urabaho gute abana mwabyaranye barabaho gute rero mu gihe uzatiza umurindi umuntu uvuga ibibi by'umuntu menya ko urimo urakreya abanzi rero nubwo twavugira kuri ibi ariko tujye tureba hari uwamerutse kubonayo ngo w'umuhanuzi witwa ngo nirishaye ego avuye i Burundi abahanuzi bo ataye urugo unyuma bari kubica aje kwicara ku isimba aje kuvuga ngo umugore we baratandukanye kugira ngo kugira ngo uzi impamvu bakirwa bakaza kuvuga ibyo iba ari marketing yo kwamamaza uburaya bwabo kuko uwari waragutinye kubera ko ufite urugo araza kugutinyuka namwe mureba umusaruro uvayo nuwo abagore ba muri etage batagira abagabo batagira n'akazi batagira abagabo batagira akazi baba muri etage batagira abagabo batagira akazi barimo baragenda mu mamodoka yego harya muri kumva mu modoka avaye mwabona umuntu ari kubundabunda yirukanka mu bigunda abantu bakavuza iyabere ngo mureke gushyira umuntu hanze ngo ibi bintu ntago bibakwiye we ko mutamucyashye ko bidakwiye ko yakira abadamu baza kuvuga amabi y'ingo zabo ko mutamucyahiye yuko yakira ngo abaza kuruhura imitima kandi baza kuyinaniza ngo baruhutse imitima ninde uruhuka umutima kubera ko yavuze ko yatandukanye n'umugabo wiwe uzi ibigabo bigiye kurara bimuraza ijoro abishyira ku isaha ku isaha ku isaha akarara butunda n'ibirandevu ase bwira uwo mukobwa akubwire nimero yiwe aho ngaho ubundi urebe abaza gutuma adasinzira nakubonye numvise uri mwiza ahubwo mbwira ngo mubaze batuma adasinzira urebe wumva bakubwira aho ngaho yari yicaye ahamagaye n'abangahe kuva yicaye angana na minota itanu amaze ariko sawa ahamagaye na rero uraza kuruhura umutima ku isimbi ku isimbi uraruhurira umutima cyangwa uhamagaye abagabo b'ibihehesi yegora twakweruye tukavuga yuko ari uburyo bushya bw'ubujura bwo gucucura ingo z'abandi ku buryo wakira umugore imwe akaza kubwira abantu ngo nibamenye uko bafata abagabo we nta mugabo afite wo gufata neza ukamwakira rimwe kabiri gatatu yigisha kabona umuntu araje kuri kamera rwose nta bwoba kubera birakora no gucuruza kubera ko nimba reka gato umupira gato yambanza nitaye madamu na basoza aba bagore bafite amataje bagendera mu mamodoka na mugabo na kazi ezo ki abagore ibintu ubona babikura he erega tujye tubwizanya ukuri buriya ariko katuzakira umugore atubwize ukuri ahantu ntago we yaza kuguha ikiganiro uri cheap uraciriritse ntuzi kubaza
urumva hari ibintu utazi namukorogoshora namubaza pe kanongere ndabona yongiye kumva ezishyere kadusoze tugira duti ugiye kutubwirira abagabo cyase abanyamakuru cyase abantu uzi nyine kuri izi mbuga kuri iyi mihanda bameze nka sabe bagira inama nabo batazajyanye nka sabe nta mugabo numwe ufite kari agakoresho kibanga utararurwa n'ikibero cy'umugore ahubwo abari kuza bivugishwa ngo sabe ngo najye kurega abantu ngo inama nagira sabe nimwe gusa niyo kuza kicara hano akaba nkanjye akavuga ati nemeye yuko na Teresa bigacamo ariko nubwo mwambonye mbundabunda banesheje narabigeraho yego niyo mpamvu burya mwanambonye nsohoka nambaye yego ni cyane ko nuwo twagombaga gukorana gahunda mwamubonaga yuko yari ari hanze ariko Imana imbabare n'umugore wanjye agire gute abimenye nawe mbabare ngo abantu ngo nibabafunge sibo baduhaye za smartphone sibo boroheje ibiciro by'amatelefoni ku masoko bakadushyiraho za make make n'ibiki zifite amakamera asa n'izifotora icya kabiri si twe twiyicaje kuri izi mbuga tukaba abasitari si twe twiyeretse isi none se nibatufotora ngo badufotoye ngo badafite uburenganzira wowe se abufotora ubifite uburenganzira yego no hari ibintu tugomba koroshya ibi bintu bimeze nk'ubugome mu bantu ngo runaka ngo nafungwe ngo nagire gute byazuzuza gereza yakuzura kuko ari abagiye gufunga bafunga uwaciye umugore w'inyuma ntabwo bafunga uwafotoye umuntu aciye umugore w'inyuma yego oya tujye tureka kuzanamo amarangamutima oya ubuze ugiye kumva ngo njye wagufotoye n'injye wakoze icyakuruta wowe watatiye igihango cy'uwo mwasezeranye ugatatira igihango cya repubulika y'u rwanda ahubwo ibintu rero mujye mubikuramo amarangamutima niba unafi uba ufite n'abakomeye ntabwo nta muntu ukomera kurusha ko wakwemera ko wakoze amakosa rero izi nzitwazo hari n'ejo bundi nabonye amavidewo bari kugaragaza y'umwe mu bantu biyamamarije kuba umwanya w'umukuru w'igihugu yego yaba we yaba atari we ariko nawe akwiriye kubanza niba ari editing uriya muntu we yafatwa umuntu ushobora kweditinga video y'umuntu wowe ndabyumva ariko ari we wayishyiriye hanze abiriya bintu aba ari byiza rero njyewe ninifotora mwoherereza umuntu niba njye naniwe kwigira ibanga ry'ubusa bwanjye nta muntu uzangirira ibanga oya ibi by'amavidiyo koro mwadukanye ibintu by'ubusambanyi bwa onorayini ibi bintu mwadukanye mujye muhagara bizajya bigaruka kuri izi mbuga yego reka nshimire abantu badukurikiye inama nagira sabe n'imwe ni nk'iyo nigiriye yego igihe nafatwa na gascreenshot naraje nabandi ndabyemera mu mbabare n'imana igire gute imbabarire nawe naze areke kwihagararaho n'icyubahiro n'iki nta cyubahiro cy'umuntu uri kubundabunda nka kuriya ntacyo kiba cyarangiye ibyo kuvuga ngo mwihaye ibintu byo kutaza kuvuga ngo mureke abantu babavuge ngo ariko mwebwe nta kintu mugomba gutangaza vuga ubabwire ati mumbabarire n'ibitabo ibyo n'ibindi byose biragenda biza reka nshimire abantu badukurikiye reka tubashimire mu mana y'amahoro ibaho umugisha ibaho umugisha bakane subscribe bakora na share na comment ni ingenzi turabakunda cyane ciao.